urumva nabi n'ibintu bibabaje kuri abantu bato banjye no kuriya kandi ihangane cyane byadutesheje umutwe yego nubwo umuntu atarahari ariko birababaje n'ubundi iyo dukurikiye ku mbuga nkoranyambaga zawe tumaze igihe tubona umeze neza n'umuzungu bari batubwiye ko hano muri buzani nariko uriya niwe wasimbuye safi tubwire ibyo nyine muzana kanyana Zana kanyana muzana mfashe zino ndabo bagufashe inzabo tuganire nari birambuye thank you wari mubwira ngo ni musabe from another mother abaza kurikira Judith kuri Instagram muri site boss ready niba ari warasanga ama video amafoto ameranye neza n'umuzungu uri ufite amatatu ugire abafana bawe mu Rwanda bamenye abatajya ku Instagram bamenye uriya muzungu bimeze bite bahama kuri bivuze ko twitegura ubukwe vuba ntibuka ntacyo bivugaho natwe tukwaje niwe wasimbuye safi nababwiye ko ari umukunzi bakunze murabona ko Judith yarahageze ariko akaba inshuti ziwe abavandimwe murabona uriya ni murumuna we akaba ari umwe mu baje kumwakira ndetse na musaza we nkuko mubibona murabona ko barishimye cyane ariko Judith yaje yambaye style zidasanzwe yambaye training za Rouge Bordeaux ndetse n'abavandimwe urabona ku mipira abavandimwe ati ngo welcome back home Judith niyo nizela babizi ko Judith Niyonizera akaba yaramenyekanye cyane cyane ubwo yakundanaga na Safi bagakorana n'ubukwe ariko nyuma bikaza kurangira nabi turacyari kumwe tukomeze kumutaracyo muramubona ko ntibyoroshye cyane ni ibyishimo gusa ahangaha kuri airport aho twaje gufata uyu Judith ariko nk'uko bigaragara yarahindutse yarishimye ndetse urabona ko rwose hari abantu benshi imbere abantu benshi cyane baje kumureba ariko ari kugana n'umwe bafite bacu ni tondetse ejo murakoze cyane tuhe ishusho y'urugendo urugendo ko rwabaye rurerure na rutangire pa kurangiza urugendo nahagurutse ejo mvuye Vancouver Corona BC mvayo mu gitondo ndaza ngera Vancouver kuri airport mategereza 6 hours wicaye ntegereje uri kurya utwo mucenge cyaha binjuga coffee and ngera rero nagira indi nzana ngeza Turkish Turkish airline yo naje na Istanbul yo ntabwo byankiye ni airport nini kugira ngo nyine ujye kubonaho uri bucekinge again ni ibibazo ku rugendo ni amasaha bagucika yego
ugize Kigali usanze umuryango urakwacha babyakire gute? Oh. Aya masaha. Yego sa. Muri saa 8. Saa 8 za nijoro ndumva nishimye cyane. Ni ndugu utunguye hano ku kibugo ucyagira mu utakeka. Mwezi. Mwezi ariko bari yabo wenda davugaga baraza kumenya. Ah. Yes. Yeah. So, gutya kuva wa kwamamara. Ah, yeah. That's true. Impamvu ni iyi. Impamvu? Impamvu uko mu mundo. Yego. Nibyo. Ah, ndi uje rero mu Rwanda turi mu bihe n'ubundi twabuza abahanzi tubura bayanze zo nkora zibonye. Narazibonye cyangwa ni cyamugo. I'm not going to be able to do it. Nubundi iyo dukurikiye ku mbuga nkoranyambaga zawe tumaze igihe tubona umeze neza n'umuzungu bari batubwiye ko hano muri buzane ari inyuma yego la waje wenyine ariko uriya niba sindi safi tubwire ibyo nyine Ugire abafana bawe mu Rwanda bamenye abatajya ku Instagram bamenye uriya muzungu bimeze bite bahamakuru urayihangane nta kibazo ugira emotion yee umbajije ikibazo kibabaje kibabaje nabo ke kutiho Twarimo tugaruka ku mukunzi wawe n'ibintu ari mujyanye muri Canada ubwira abafana bawe uriya mukunzi ni umukunzi cyangwa hano kugeza ku Rwanda hano mukunzi yego bivuze ko twitegura ubukwe vuba na twe tukwaje ni wose imbe safi nabwiye ko ari umukunzi mumara igihe kingana gute Jidi ugeze Kigali niyo mishinga ugiye gukora umushinga wa mbere ngiye gukora mfite filime yitwa Gift of Kindness yego niyo ngiye kumushinga kamisi ndi buyisohore mu minsi mike cyane bitarambiranye no gusura famiye no kwizihiza isabukuru yanjye biri mu minsi ingahe nimba atari itatu nimba ari ingahe kuri 15 kwa cyenda ndi kumwe na famiye Hanyuma iyo filime ibikubiyemo ni iy'urukundo ni urukundo busanzwe ikagira iki ivuga ku buzima how to be kind kuba kugira ingeso nziza kubana n'abantu neza kuko hari igihe ukora neza ikakugarukira ugakora neza nyine ari uko bisanganywe ariko nyuma akaba ari igihe nawe uzakenera ineza noneho ukabonera kugarukira nkabashishikariza abantu neza ni ibintu bibaho ntabwo nagendeye ku byo mbona niwe wayanditse yego ni njye nayanditse ariko mu cyongereza abantu bayikinyemo ni abazungu cyangwa ni abanyarwanda bo mu mahanga harimo abazungu harimo abantu bo muri Nigeria abo muri Ghana no ni Canada ni abanyarwanda barimo abanyarwanda urimo n'ingendo
Next year. Azaza gusaba no gukora.